Muri uko kwirukanka Killaman yabuze icyo akora, abura n'icyo arenzaho, ndetse amukurikiye aramubura. Bigaragara ko Nyambo yari yirukanse kubera yari abonye Yannick afite umwana, ndetse Killaman agenda amukurikiye ariko biba iby'ubusa ntiyamufata, undi ahita yurira imodoka arigendera. Reka dukomereze ku gice cya kane, nkomeza gushimira buri umwe wese ukomeza kudufasha buri munsi, ndetse agakora subscribe, agakanda no ku nzogera kugira ngo ibiganiro byacu bya buri munsi bijye bikomeza kumugeraho, ndetse nk'inkuru nk'izi ngizi z'urukundo ajye azibonera ku gihe, ndetse mu bantu zishimisha cyane, cyangwa se ku bindi bitekerezo mwaba mugiye kuduha wenda nk'indi nkuru runaka twabakoreraho, mujye mubishyira muri comment, nzajya ndabibona. Reka dukomeze inkuru yacu. Ubwo Killaman yabuze icyo akora, arangije agaruka mu rusengero, afata wa mwana barongera barataha, gusa yatashye ababaye kubona Nyambo ari kumufata ukundi kuntu, ari kumufata uko atari, ndetse ari kumufata nk'aho ari umugabo ufite urugo kubera afite uwo mwana. Gusa Killaman ntabwo yabitinzeho cyane kuko yabonaga nakomeza kugenda kuri Nyambo, inshingano yihaye zo kurera uwo mwana akamukuza, akaba ari nk'inyishyu y'ibyaha yari yarakoze cyangwa se y'ibyaha yakoraga, akabona atazabigeraho, afunga umutwe, ibya Nyambo arabyihorera. Ku rundi ruhande Nyambo nawe yari yabuze uko yabigenza, byamunaniye kubyakira, ndetse ubona ko ni ibintu bigoranye cyane. Nyambo yaragiye ajya kureba inshuti ye, inshuti bitaga Mwiza, arayibwira ati: "Rwose hari akantu ashaka kukugishamo inama." Amutekerereza uko byagenze, amubwira buri kimwe cyose uko mu ishyamba ahura na Killaman, amubwira ibyo yamubwiye byose ngo batahane, amubwira ibyo yamukoreye, bageze no mu rugo byose arabimubwira. Umukobwa aratungurwa, gusa yumva ni umuhungu ufite umutima ukomeye, ahubwo amugira inama yo kumubwira ngo uwo muhungu wamureka, kuko umuntu washatse kukugirira nabi ngo agufate ku ngufu nubwo atabikoze atariyo purpose yari afite, uwo muntu ugomba kumureka nta keza kiwe. Gusa ibyo bintu kubibwira Nyambo yari yarangije no gukunda Yannick biragoye cyane, ntabwo yari gupfa kubyumva. Gusa nanone ku rundi ruhande akagaruka akibaza ngo umuntu wari ugiye kunkorera biriya bintu nakizezwa n'iki yuko atakongera agakora ibindi nkabyo, dore ko yari n'umugizi wa nabi kuva na mbere hose. Gusa nyine umutima w'urukundo ukamuganza, ugahora umuhatiriza kugira ngo asubire cyangwa se kugira ngo amubabarire, ahubwo akaba yakira Killaman akamwakirana n'umwana we bagakundana kubera yaba amuzi neza. Byarangiye Nyambo atashye nta kintu agezeho, n'inama bamugiriye atari kuzumva. Gusa impamvu Mwiza yamugiraga iyo nama yo kureka Killaman ni uko yashakaga kugira ngo nawe amanze yamenye uwo muntu, kuko yumvaga ari mwiza cyane, yumva ari umusore mwiza. Arangije ahita asaba Nyambo nimero za Killaman, avuga ati: "Mpa nimero ze, uwo muntu nzamwiyama mutuke mubwire ngo uyu mukobwa ntabwo mugenewe, ndetse umuntu w'umugabo ntabwo agomba kujya gutesha umutwe abakobwa." Nyambo ntiyazuyaje, yagize ngo ubwo ni inshuti iri kubimusaba, arangije amuhereza nimero Mwiza, arangije arataha na Nyambo arataha. Gusa buri umwe ku giti cye yagiye yitekerezaho, Nyambo yagiye yibaza ukuntu arabigenza yabuze icyo yakora, ndetse na Mwiza ari kwibaza ukuntu agiye gutereta Killaman bakikundanira ahubwo. Mu mutwe we nicyo gitekerezo yari afite, nta kindi kintu yari ari gutekereza. Akigera mu rugo yahise ahamagara Kiramani baraganira, amubwira ko yitwa Mwiza, n'undi amubwira ko ari Kiramani, amubwira ko yari amuzi. Bidatinze baje kumenyana, bapanga no guhura, ndetse baramenyana birambuye ariko Nyambo atabizi. Nyambo akazajya ajya gutera akajisho kuri Kiramani, akazajya ahora ajya kuri rwa rusengero akamusangayo, Kiramani gusa we atabizi. Umunsi ukurikiye agasubirayo, n'umunsi ukurikiye agasubirayo, mbese ubona ko ntabwo ashaka kumujya kure kuko yari yaramukunze koko. Gusa Kiramani ibyo bintu ntabwo yabyiyumvagamo, ahubwo we icyo yari ashaka ni ukugira ngo asoze umuhigo yahiguye, yashakaga guhigura, ndetse n'intego yihaye. Yarabigerageje, rimwe ari gusohoka mu rusengero aza kubona Nyambo yari ahagaze mu muryango ari kuba arunguruka. Kiramani aza kumenya ko buri munsi baba bamukurikiranye, baba bari gucunga ibyo arimo. Ntibyongeye kumugora kugira ngo yongere kwirirwa atekereza kuri Nyambo, kuko yabonaga ko ahantu Kiramani ari hose, yabonaga ko Nyambo amukurikirana, nawe akiraza i Nyanza akamwereka ko atanamubonye. Gusa ibyo Nyambo byaramubabazaga kuko yabaga ashaka kumwereka ngo amwereke ko yamukurikiye cyangwa se yamubonye, ariko Kiramani we akamwereka ko atanamubonye. Ibyo bikamubabaza cyane. Ubwo Mwiza nawe yakomeje gutereta Kiramani, ndetse iminsi iri no kwicumacuma, haza gucaho nk'amezi nk'abiri n'ubundi bikimeze gutyo. Mwiza yaje guterwa indobo na Kiramani, aramubwira ngo afite undi muntu akunda, amubwira ko mbese akunda Nyambo, ariko nyine aba adashaka kubishyira ku mugaragaro cyane. Mwiza yanze kujya gutanga ayo makuru, ahubwo ashaka kwikubira Kiramani. Yabuze uko abigenza, Kiramani yari yamwanze, noneho aza guhimba ikinyoma cyo kuvuga ngo Kiramani yamuteye inda, ndetse uriya mwana Kiramani aba afite ni uwe. Iyo nkuru Nyambo yaje kuyimenya, biramubabaza cyane kubona inshuti ye magara yiziraga yabwiraga buri kimwe ariyo iri kumukorera ibyo bintu byose. Byaramucanze buri icyo akora, ndetse agahinda karamwegura, yatekereza ibyamubayeho.